byanjye ibintu byarahenze uburagira ngo mbigenze gute guko ntakibazo urakoze ntakibazo cyane kuko numve ko atarawangize gutyo mana ubundi wahesha mpagaze kiruta ubungubu ntushaka uze usange hano nicaye ubu hari umuntu wo bitaro ushaka kubaho ariko ufite uri kumanegeka byaraho kuko mbabaye yiyicira yicira Tereza nyica icyo rwose aho ubundi iyi mvura yo yaje ahubwo nuza kwambuka nagira ngo ngire inama nujya kwambuka i Kigali nujya kwambuka umuhanda ucana wari ubona hari uturongo tw'umweru aho ubundi hari abakugonga uraza kutubona mu yindi mihanda kandi reka njye kure kuko nahishe n'umvura Mama niyori disi mu gahinda ese koko buri azabona umwana we kiramane reka tubitega amaso hello love and haters that is the mixer tv urakoze gufungura iyi video mama niyori mu gahinda ntazi neza niba n'umwana wariho ntazi n'ukuntu ameze usibye kuba asa nk'umwana we niyori Niyori nawe mu rukundo we na nyambo bari kuenjoyinga aho nyambo ari kumuzanira ibiryo umurwayi ndabashishikariza gukomeza kudukurikirana mukora subscribe kugira ngo video zose nzajya na uploadinga mujye muhita muzibona muri aba mbere shimira nawe wese ukomeza kuma comment ni ingenzi like ndetse share na subscribe muri abantu b'ingenzi kuba mbafite mbashishikariza kureba video nshyashya tugiye gusohora izagica hano bita ikuzimu series nabahaye episode ya mbere ura ushaka kureba ikuzimu series wabona link muri description maze ukaba wayikandaho ukareba ikuzimu series mama niyori yaje cyane Kigali ntazi neza niba kuko umwana wazamubona ese wowe iyo birebye ubona ko kazabona umwana we shyira muri comment uko byumva niba azamubona nuko bizagenda muri igitekerezo ese wowe ibonye Ive ari kuvuga ngo azabikora mu buntu bwe ubona azabikora ute ese koko yaba azarugisha nyambo cyangwa nawe uzi uburyo wenda azabikora kugira atsindire nyambo bye kaze kuri The Mixer TV ese niyori yurebye nyambo ubona koko nyambo azemera niyori cyangwa nyambo bari kurema agatima niyori sigo uko byumva muri comment zanyu yacishamo amaso gazisoma komeza kwihanganisha wo gufunga iyi video uzi ko ari ikindi gice hano abagiye kunyura ibintu by'ukugereranya analyze ndetse n'andi ma video azajya azaza mu gihe kiri imbere nje muri kumva hano kuri micro banyita shimirwa mwihangane kuko iyo twamamaje tuba dukoreye amafaranga twamamaze ngaruke mu kanya waba ukeneye gukora video gukora indirimbo I love you face to face where we're not today to get down to get down but if you hear what the summer and it was the as riff and what you have got to you will be blessed with you that yeah, Shimirwa record gukoresha amafoto gukoresha
ndetse n'ibindi igisubizo twakizanye nishime go studio yonyine shobora kubigufashamo duhamagare kuri 0 7 3 8 0 1 2 0 4 cyangwa twandikire kuri WhatsApp cyangwa message isanzwe y'ubutumwa bugufi kuri 0 7 8 5 4 8 13 tugufashe tuzamura imbuga nkoranyambaga ukaba waribwa cyane kuma TikTok ama like aba followers ndetse n'ibindi ukeneye kwamamaza twandikire nanone kuri izo nimero tubigukorere mu gihe gitoyo utangire kumenywa na bose The Mixer TV make your show your future Wowe rero ubashije kugera kuri ino minota uri kunkurikirana ndagushimiye cyane ku mwanya wawe wafashe ukareba ino video yanjye Niba utarakora subscribe ushobora kuba ari bwo bwa mbere umbonye hano kora subscribe kugira ngo tubabane Iyo video ye yitwe kuzimu series bitewe n'ukuntu ndi kubona muri kunkurikirana ngiye kujya nyibaha buri wa mbere wa buri cyumweru ubwo ikindi giye nzamba ndi kubaye ibiganiro nk'ibi reka tubure muri video y'ubutaha ciao ciao I love you so much my fans Wow, ushaka kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe nka YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Like, Spotify, n'izindi. Ubu byoroshye, watching time twazi kubisaba siziragura nk'inyanya. Ukeneye ko video zawe zirebwa cyane, zikagira ama views menshi. Duhamagare cyangwa twarikire kuri WhatsApp, arizo 0 7 8 5 4 8 13. Gira abantu benshi bagukurikira, isi kubere nk'umudugudu.